nguko rero twerekeze mu Mavubi ariyo duheraho rwose Lyon Sport tuze kuyikuza Amavubi rero turasaba gutsinda igitego kimwe ku busa ku isaha isa 10 nako bibiri ku busa cyangwa se ikinyuranyo cy'ibitego bibiri ku aggregate cyangwa se ibango byoroshye Djibouti yadutsinze yatwakiriye yadutsinze kimwe ku busa ni handicap kuko tudafite igitego cyo hanze urumva turamutse tunganyije ubusa ku busa bwo ndakubwira icyo bisaba kugira ngo dusezereke ekipe ya Djibouti mbere na mbere tugomba kuyitsinda twitsinze kimwe ku busa twabatunganya twajya mu zindi procedure zo kubona ukomeza twitsinze biri ku busa twakomeza automatic twitsinze biri kuri kimwe twavamo twitsinze biri kuri kimwe abatubonye igitego mu rugo abatubonye igitego cyo hanze aho ngaho rwose ni ukwitonda kuko tutashoboye kubona igitego cyo hanze nubwo batwakiriye ariko nubwo byabere mu Rwanda ariko nibo batwakiriye so ni match dusabe foro cyane buri ekipe yagutsinze kimwe ku busiberi ikagutsinze udafite ikarita y'umutuku nyine hari icyo bisaba hari foro keneye kuzamura hari level nyine utaragaragaje kugira ngo batsinde kuri difference ituma cya gitego kimwe kivamo bisabe foro kwizige bisaba umurindo w'abafana nge ni wo ukunda no kubaza uko muri systeme imeze uze kubaza twumva amatika amaze kuko imeze kuko ninde wavuze ejo bundi ngo ntabwo ararenga n'ibihumbi bira amatika amaze kugurwa ninde wavugaga ejo bundi hari muri ya match ibanza yari muri ya match ibanza uze kubaza twumve ni wafana bari kugura amatika urumva niba hari muri match ibanza abafana batari kugura amatika ku bwinshi ibaza none yo kwishyura n'amavubi yaratsinzwe shako byasibe hinyi ariko nge se ariko batubasamo batubwire wese samo batubwire abantu bagomba kugira ngo nge ntekereza ko igihe equipe iri handicapé donc iri inyuma yaratsinzwe igitego ikeneye UEFA ntabwo ujya kuri stade ugiye guserebura gusa oya ntabwo iteka ryo se ugiye guserebura hari igihe ujye ugiye gusupportinga nyine equipe equipe bigukeneye bikeneye uwo murindi bikeneye ayo majwi yawe bikeneye iyo noise biba bikenewe ntabwo iteka ryose ujya mu bintu byagenze neza gusa ari ugomba no kujyayo nyine ekipi gukeneye ikindi imagine sin uburyohe bwo kubona ekipe ya ukunda ibendera ukunda ikomeje kandi igakomeza ivuye inyuma ibyo ni ibiro rutagomba none kwivutsa mu gihe twabigeraho twabikora kandi nerekereza ko biranashoboka birashoboka cyane ni Djibouti kamem ntabwo ari Senegal ni Djibouti ntabwo ari Senegal harababikora aribo umutoza ndetse n'abakinnyi nyereka tubanze tubumve none tuze twitereka tuganira twumve Spitira ndabona batari batayari ndonago ari batayari ubwo mukanyaraza kumutwumvisha ku munsi w'ejo baganirije itangazamakuru y'abantu toza kipe y'igihugu Rwanda Amavubi ndetse na Kevin Muhire kapiteni mukanyaraza ndabona ko yabaye DC nge nahuye na Kevin umukino ubanza maze kurangira ubonye aracitse intege yacitse intege kuko nagiye kumufata ngo mujyane muri live interview kayisha mayo yagiye kumukoresha interview kuri televiziyo Rwanda ndamubwira ni Kevin ihangane ndabizi ko bitoroshye ariko ngwino udene interview nta nubwo yansubije twakoreshaga ibimenyetso se ati nanga arakata aragenda nta n'ikintu na kimwe ambwiye aragenda bamaje ikibazo kimwe cyonyine ahita nyarisubirayo yabaye desi cyane ko si wenyine n'abandi bakinnyi niko bameze byarumvikana ko byari bababaje reka tumwumve none tumwumve ndetse n'umutoza we SPT lessons from the first leg is we have to do it better in the attacking situation amasomo twize mu mukino ubanza nuko tugomba gukora cyane birushijeho mu busatirizi bwacu kugira ngo tubebeze imbere y'izamu ndetse twanakoze no ku mipira y'imiterekano kandi zaboneka tugomba kuyitera neza ntabwo hakozwe ikosa rikomeye ariko hari amakosa mato mato yakozwe kandi tugomba kuyirinda ikindi nizeye ko dufite amahirwe menshi kuri uyu mukino ku bakinnyi bashya baheruka kuza impamvu nabahamagaye ni uko abenshi muri bo bakina mu myanya y'abasatira kuko haracyari icyuho cyo kuzamura urwego rwacu ushobora kuzamura abakinnyi ufite cyangwa se ukareba ku ruhande abandi bakinnyi bagira icyo bongera mu ikipe kandi nibyo nakoze niba twiteze ko tugomba gutsinda Djibouti tukakomeza mu kindi cyiciro indi mikino ikaba iri mu kwezi kwa 12 biba byiza urebye abandi bakinnyi bari mu myitozo kuruta uko wababona bavuye ku ntebe z'abasimbura mu makipe yabo rimwe na rimwe ushobora no kugira amahirwe ukabareba iminota 30 cyangwa se 45 bakina niyo mpamvu ndimo ngerageza kubongeramo cyangwa nkareba abandi bakinnyi bashya hano mu mwiherero kandi uko ndimo kubibona ntabwo ari icyemezo kibi nafashe
Ku bantu bazaza kuri stade icyo nababwira nuko murebye imikino twakinye nuko abakinnyi barimo kugerageza bikomeye cyane ntago bacitse intege kugeza ku munota wa nyuma ntabwo nabasezeranye kizava mu mukino icyo nabasezeranye nuko abakinnyi bazagerageza gukora ibyo bashoboye ikindi bakazakina neza rimwe na rimwe bigaragara yuko muri stade bigoye kuza muri stade nitwerekana umukino mwiza warangiza ukajya gushyigikira ikipe nka Djibouti ikiri umupira watera twagiye umupira ujya mu kirere yego mu kirere cyora ari kimwe kuko nabivuze nuko abasore barimo kwitoza cyane barimo gukora cyane kandi ntekereza ko bakwiye gushyigikirwa abantu bazaze kubashyigikira kandi ndabizeza ko tuzabera ku mukino mwiza nanone kandi umukino mwiza urimo ibitego kugira ngo dutsinde uyu mukino and a good match with some goals to win this match meze neza biteguye match neza ya match ambere yabashyiramo makosa kwa imyitozo amaze turayakosoye tuvuga ko twagize amahirwe make kuba tutazabashije gutsinda ariko iyi match return ni turabizi ko ari finale n'urufunguzo y'ibintu byose so turamutse twitwaye neza byabirangiye turabizi ko tugomba gutangisha igihumbi ku ijana kugira ngo tubashe gutsinda match kandi bakomwe kamera ekipi imeze neza kandi tugomba gutsinda kugira agenda kose ya icyo ndavuga iyo umuntu aje kureba umupira w'amaguru akarimba amagare abarimo ikibazo kuko icyo gihe nyine mbashaka kureba amagare bayabaka kujya kureba amagare nyabwo bibazo kureba football so ku bwacu tujya mu cyoshya gutsinda iryo jya mu kibuga bikanga ariko gahunda si ugutsindwa tubashaka gutsinda so mu kibuga football igira ibyayo ari gitegura bikanga ariko bimwe byoshye byanze so ntabwo biri ku mutwe ngo urebe hasi ahubwo uragenda ugakora ujya ugakosa nibitagenze neza si umunazi akakakuboyinga cyo gufana cyo gihe umuntu afite ikibazo ubu ntabwo numva ukuntu abuje gufana ikipe yabititwa neza kare turi boyinga so icyo gihe ntabwo nagubona ikipe ntabwo bikunda si ni ikipe y'igihugu y'abana club ntabwo bikunda so ugomba kuba ni ikipe mu bihe byiza mu bihe bibi igihe ikipe yitwaye neza so ntabwo murababara ko mwabuze ibyishimo ngo bivuze ko mugomba kuba boyinga kuko uwo mukinnyi wa mbere ugiye kuboyinga we wabuze ibintu byinshi wabuze ibyishimo wabuze byatuma gutunga umuryango we so ku bwanjye gahunda ni ugutsinda si ibintu bitagenze neza bagomba kutwihanganira ako dutere mugongo byo ntabwo bimeze neza ngo bisa neza ya Djibouti nta kintu naturushije kuko Djibouti yari ifite gahunda yo kunganya so bagize amahirwe dukora ikosa baradutsinda igitego kuko ubwanjye Djibouti ntabwo ari ikipe ikomeye cyangwa yakwiye kuduhagarika imitima so bavuga ko habaye ikosa baribyaza umusaruro kuko ubwanjye bako ibyo tutakoze match turabikora na mino match so turabizi ko nyine ariyo finale turabizi ko ari urufunguzo rwa byose so turabizi turamutse dutakaje no match byaba birangiye so ubwanjye bako abakinnyi bagenzi banjye bameze neza twiteguye neza ko kuzimyitoza neza so ndizera neza kuko tuzatanga ibyishimo ku Banyarwanda ya baze badushyigikira ari benshi baze batujya inyuma nkuko babikoze kuri match ya Bene ko kuri match ya Bene twabanje ibitego barakomeza baradusapotinga baradufana kugeza tugombe turanatsinda sababu ku bwanjye ikibe mu gihe bashije kwankesa igitego nabo birangiye ahubwo bakina imbaraga z'abafana kugira ngo barushye kugira imbaraga so baze ari benshi ariko turabizeza ko tuzabaye ibyishimo turebya Ivubi rero hanyuma rero mwamwumvisha Kevin ngenda mwumva avuze ikintu cy'ingenzi ko wabaye desu buriya mujye munumva sometimes mwumva abakinnyi buriya wumva warasebye nk'umunyarwanda kumva ko igihugu kiri ku mwanya w'ijana na mirongo icyenda na kabiri kigutsinze uri ku mwanya w'ijana na makumyabiri na gatandatu ubuguye ni nko kubona igikarito ni nko kubona papier jenike imanitse ahantu ikakugwaho ugakomereka papier jenike donc iriya ruro ukajya nko muri dushe urupapuro rw'isuku rukaguhaho ukabona rwamanutse hamwe rwarumanitse rugahita rukuvuna nk'amano iyo rero ni deception nta muntu n'umwe wakumva ubwo buribwe uko waba uri umufana kose kurusha umukinnyi kapiteni muhire Kevin bamaze iminsi batsinze ekipe y'igihugu ya Bene no muri interiviyu yabigarutseho rero inze Bene irimo ba dosu irimo ba muniye yavuze ati kuguyeho wowe urababara koko niyo ariko njyewe mbabara kabiri nashakaga insinzi nashakaga no guhaha prime biriya bihumbi bitatu nari naje gukora nkora nikora nkorera n'umuryango wanjye hari ibintu bibiri harimo ibyishimo kuba utsinze nk'umukinnyi n'ishema ryanjye no kuba nitwaye neza nka kapiteni uyoboye ikipe ariko nkaba mfite n'amafaranga ya prime wahira umuryango ntabwo ari wamurusha kubabara ntabwo wandusha rero kubabara ibyo bisobanura ko abakinnyi wowe waje ushaka ibyishimo babatanze byose bafite so hari ibintu bitatu byagakwiriye gutuma abantu baza kuri stade amahoro i Remera kureba match mbere yo gukomeza utwinjije muri bya bintu batubwira ngo urashobora n'abafana okay kuva 2013 Ferguson ava muri Manchester United kugera 2024
nta mukunzi wa Man United bwabone Manchester United itwara igikombe nya gikombe Premier League champions league akore FA za Ten Hag na za Tottenham zatsinze Man United bitandatu birindwe yarabitsinzwe yanganyije na za FC 20 umuntu atamenye no kuvuga mu mazina ariko biranga ukajya muri magazine sport class ugasaba umwenda mushya wa Manchester United ukawamba new season ticket ukagura season ticket itiki ya season season ticket ku ikipe iri gutsindwa gutyo ikipe itsinda kubera iki nta munsi oti mwari bwabone yambaye ubusa ntabwo ibaho ntabwo uri umusportif bigenda gute kugira ngo Amavubi atsindwe match imwe uhita divorce wumve takiri yawe ahita ba Amavubi yabanda aba Amavubi yabandi aba ya Ferwafa réellement ingikomeye muri abantu batekereza ko iki gihugu ari icyacu ukunda umupira ibyo murimo murabizi ukunda umupira ubundi ibyo murimo murabizi ukwiriye kubana n'ikipe mu byiza no mu bibi ndakunganira yego ntabwo muri stade habamo amana atatu gusa hari ibintu byinshi bituma umuntu ajya muri stade yego hari sensation hari uburyohe bwo kuba wowe mediane yari box to box hagati yana ruboneka bombe yarafite inshingano zo kudefenda abadefenseri cyane ubundi mu buryo busanzwe yari umukaseri yari umumiliyeri recuperate yari umurecuperate ntabwo ibyo bintu bibaho ufata umukinnyi udasanzwe abanzamo no ku mwanya we noneho aho kugira ngo ubyibure umukire ku mwanya we abanzamo ukamufata ugahita no umukire ku mwanya adakina byanze bikunze no umukinnyi heka kubona muhemukiye ubu nawe mukene abagenzi be Arsene uzi ko nta nigeze abo umustata ahantu hose yakinye No muri reyo ntabwo buri yabanze yabanje mu kibuga aruko ba ogera bagiye usibye na reyo na espoir ntabwo yabanzagamo yari umukinnyi w'umusimbura muri espoir ari bamuzanye muri reyo kugira ngo abari umuswad player uraho ngaho ariko wende gerageza gushyiramo imbaraga utabanzamo utabanzamo ngese ikibazo umutoza bagukora ufata umukinnyi utabanza ukamukinisha ariko kumukinisha umwanya dasanga kintu kirakina bagukoreye ne nka imwe yigeze gushaka gukorera ba imwana wo muri mukura eh noze batatu eritatu bakabyanga bakabishwanira iyo ufashe umukinnyi ukamukinisha mu mwanya utaruwe atazishwane na L3 na kwitondana baka icyo kintu ubukoze uburi kumugaraga urimo kumwambura ubusa niho gucunga umuntu uhagaze mu muhanda rwagati ugahituma nuri pantaro ubwambure bwukabwerekana mu muhanda kuko urashaka gutuma agaragara umukinnyi w'umuswa kugira ngo ugire impamvu yo kutazigera umukenera ubyerekane ku karubanda ni gute utekereza ko ibintu umukinnyi ategeza ageragezwaho no mu myitozo ubimukoresha muri equipe y'igihugu ibyo ntabwo ari ubonaye mukiye bagenzi bariko ubonaye mukiye bagenzi iki cyari gito ubwa mbere nabonye muhireke ariko ubivuga nyine ushaka ni igisubizo wowe ugaragaza ni uko kwiye kubakina niba arakurikiye neza umwana bita Pasi wo muri polisi yari kuri bench Pacific nitwa ngabo nziza Pacific muri polisi abanza mu kibuga akina kubera ko kubera ikibazo cy'abanyamahanga ntakwiye kuba abanzamo kuko ntabwo yakwicaza Henry Musanga ariko kuko ikibazo polisi ikeneyemo abanyamahanga atari hagati mu kibuga cyane ikeneye kubona umwanya wo gukinishamo bani Raja n'abandi n'abadefense n'abanyamahanga yasanze atari ikibazo cy'umukaseri bafite gikomeye baramukinisha bivuze ngo n'umwana wagize amahirwe is very lucky kuba abanzamo muri ekipe ya polisi byamuhaye amahirwe yo guhamagarwa muri ekipe nasiyonari twese mu buryo bwa inanimite murabizi ko n'umukinnyi niwe mukinnyi udizambika kubanzamo kuri gatandatu muri ekipe y'igihugu Amavubi yego Pasi reka Pasi aramutse arimo buretse gato aramutse arimo yego ari kumwe na ruboneka mu box to box yego na muhire keve w'umunimeri icumi ariko ukina hagati mu buryo busanzwe utajagarara ngo ajye ku mpande iyo mediane yaba ari mbi kuki iyo mediane iri imbere yawe ifite experience irimo irakina muri championat kuki wivangira kuki utanga impamvu yo kugukritika kuki utuma utsindwa n'ikipe ya Djibouti abantu bose bakabikwegekaho uwo njye nizeye ko ari buze kwa kibuga Pasi mediane ko tuyivuze irabanza mu kibuga uko ikintu yabakoze ikintu umutoza yabakoze kana mugiye yamuhaye kukubwira yamagaye kana na kana kana mugiye ntabwo muri sezon
Kanamujira manchomo agati ya kanamujira ariko Pacific ariko muri mukino gatandatu ariko icyo eragice agomba gukora nubwo atabanzamo muri reyo kanamujire ariko uko biri umukino wakino n'umuntu numero gatandatu da buriya ni yamagara Frodoari akamukinisha ntago byari gutera ikibazo no gufata Arsenal kamushyira gati mu kibazo ikintu dushaka kemura nareke guhengeka hengeka nubwo ngo nafata ruboneka akamushya muri box to box arabakoze ikintu kimwe arabamushyize mu mwanya we akina yisanzemo neza ariko binafashe muri Rekeve kuza kubona imipira myinshi iva muri mediani nawe yakire neza ahitanga mu bataka kuko muri Rekeve yagize match mbi cyane match banza pe kuko urumva yarafite nimero 6 utahakina akagira nimero 8 utahakina bivuze ngo we nka nimero 10 yasaga nawe kwisanga mu kibuga wenyine hagati ari gumo kubikora ariko yafatakana mu gereroje yafata Pacific umwe kamukira ngo 6 biregeza babandi bibimbere imbere nawe wabaye amakosa nyango dusoze tuhita tujya kuri Murera yego imbere nawe habaye amakosa nagira nkwibutsa abakinnyi yakoresheje imbere kabarutayizamu harimo amakosa Imana Olivier uyu mwana bita muzungu equipe ya Apr yamukoresheje mu mikino ya Djibouti na Sekafa ariko kuva icyo gihe ntabwo yongeye ku mukinnyi ukina muzungu ntabwo akina ese ntaba winga dufite muri championnat abakina yaba muzungu dore gisaba undi yazanye ku ruhande ninde uretse muzungu Ramadan muri Apr ntakina ni akinye ahenge kwa gati mu kibuga muzungu ntakina ntabwo ntekereza ko ari bo winga dufite bahagaze neza muri aba bawinga ikintu impinduka ari buze gukora wo bitiye bivuze wo zaramukura kuri point nawe yari yakoze amakosa saramonez mari ntigeza akina muri point rimwe arafata yabivuze oza munyuze winga imwe indira cyaho barafinda Gilbert Monez mararyata cyane nuko nguko 11 bari bapanze Monez mararyata cyangwa se Taiba ko Taiba se gute Taiba bose yarafite imvune Monez mari maratsinda hatuke muri champion yari gukurikiza muri champion wowe ukurikiza tekereza oya injya tekereza wibwira tekereza Taiba ariko yarakize ibe wewe reba akuye gukora iki Icyo mvuga ni kimwe Taiba amaze iminsi ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu cyo ni cyambere amaze iminsi ahamagarwa wenda nubwo selection ya nyuma na nyuma Taibona ariko amaze iminsi muri camp y'ikipe y'igihugu bivuze ngo filozofi z'umutoza harubwa zumva ariko Taiba si n'umukinnyi mubi wo kuvuga ngo ndamutse mubanjemo kuri attack naba nkozi kosa ariko ntabwo atsinda ibitego amaze gutanga assist ebyiri n'atsinda ibitego kimwe mu mikino ine amaze gukina ntabwo ari statistique mbi cyane Ginako ndikuva ko Onezi matabanzamo yego Onezi me numuki nese ko tariya na mama gembere Onezi asifite ko bitatu kibazo ni kibazo Onezi me hafite nka season nkenye ni burari ari rutayizamo ukomeye Onezi aho yanyuze mu gasanze muri muhazi atsinda ibitego Onezi yaramaze nk'imyaka nk'ibiri ubona atari on peak atari mu bihe na ntabwo nta rwego Taiba yigeza rusho Onezi me muri championnat nari mwe icyo Taiba murusha ni kimwe we ni umukinnyi uri mu kibuga cyane kurusha Onezi me Onezi mamaze iminsi tari mu kimaze iminsi ntabwo afite imikino myinshi mu kaguruke pe memo no muri vision y'uburyo ntabwo ari umukinnyi w'umustatu banzamo ko bafite uwo bita Huzafari ubanzamo kuri nimero 9 yabo yego nibyo ushaka kumubanzamo ariko nyenda bona babanjemo Taiba wenda mu gihe Taiba byanze ukaba wagira plan B ya Onezme ntacyo bitwaye urumva ko bitandukanye n'ubushize bwo hatari hari umwataka n'umwe wagiye ubundi kuki yabanje barafinda yasobanuye ko yabanje barafinda hanze kuri yari yakoze ubu ngo ni impamvu z'ubuko ariko abanje kumureka barafinda ariko ntabwo yari yakoze ubukwe kuri ya mari ariko muherece mu murenge ku munsi kwa kane kwa kane yaciye mu murenge match ba ku cyumweru ariko nabwo wana mukinisha gihari ubukwe bwa kane ku gihari dusoza tujye muri Rayon Sports no ari umurenge nyuma yo kubona ko ikipe ya Djibouti impamvu ya gatatu ari nayo ya nyuma n'ubundi ya kabiri yanjiranagamo n'ibi ngibi ya gatatu nuko Djibouti ni ikipe yahindutse duha challenge itwereka ko turi yadukoramo byaduhaye icyo bita babyita wake up call byaradukanguye ariko nanone hari izo mpinduka ziribuze kuba mu ikipe y'urwana Amavubi kongeraho na motivation amakuru rugango ra Axel arimo aramu arimo arambwira ko ari hari Remera abona abantu bahari hari ikimenyetso ashobora kuboneka nk'umushyitsi ukomeye kuri uyu mukino nabyumvise ngo byaba ari byiza ari menyetse ijisho ry'umunyamakuru ryamuhaye urumva so bivuga ngo iyi ni match nkuko Kevin yabivugaga agiye mfite icyizere full trust icyizere cy'abakinnyi bacu nkurikije na match bakinnyi rero nubwo mvuga ngo twaratsinzwe twarabarushaga cyo kora twe twabonye kuko giye rega Djibouti bisaba byabuze Djibouti yageze aho yemera icyaha twebwe iba match yanyu yagatunganye nakira gitego cyarabagwiririye ngari gitego bateguye so uyu munsi rero mugirira icyizere Amavubi 100% mugura amatike muze twuzure stade
kwinjira ni amafaranga igihumbi aya bahagije hasi hejo ni igihumbi 2020 uruvuye mu munota umwe mbanze kugira gato maze kureba ikiganiro umukinyi witwa Nyamurango wa Moses agiranye na The New Times abaganira Djibouti ugikina kuko Nyamurango ari gukina muri Djibouti muri yakepe ya Seningino sa mu bintu navuze hari ikintu nkuyemo Djibouti ahani nyine tugomba gukora attention ni ikipe yizi ura yo ufite intege nke ariko ukabizi ko ufite intege nke biragufasha ngo bajya mu kibuga bize ko ari abanyantege nke ariko babize neza ko bagomba kubigenderaho nyine bakagira n'uburyo babikora ariko ni ikipe irimo abakinnyi biganjemo n'ubundi abakinnyi ba national inkuru uvuga ngo nta abaprofessionali bagira n'abakinnyi bakina hanze bagira n'ubundi ikipe bari gukoresha muri AFCON qualifiers niyo n'ubundi bari gukoresha muri imikino ya cyane uvuga ngo baramenyanye cyane ibyo byose ni byatumye bakina muri Arta Solari benshi bakina muri Arta Solari na za Jean Djibouti Telecom ni na za Djibouti Telecom kandi bagira abarukobeza ubwo rero ntago Djibouti nayo ngo iri inyuma cyane ariyo kuza koroherwa n'ubundi baraza kugora cyane ikipe y'u Rwanda turahitsinda ariko tugomba kwitonda byinshi reka tujye tukamamaza ugatwa cyane tujye muri